même que l'inclusion et la protection des personnes les plus vulnérables. Afite abantu babiri yikomye nubwo hari uwo yikoma kurusha abandi. Perezida Neva yafashe icyemezo cyo kuba nk'uko Tshisekedi perezida wa Kongo ameze, ariko uyu munsi ibibazo biri hagati y'u Rwanda n'u Burundi. Ntabwo ari Red Tabara. Ikibazo ni support yemeye ku kiguzi yaba yarahawe. Ubundi bijya gupfa byapfuye umunsi ayobora East Africa, umwe yakiriye Gasana, undi bamuzanye i Kigali yaragiye i Bujumbura. Niba RDF ariyo yambaye M23, birasobanura ko Kongo ubwayo itabasha kurasa RDF. Ko niyo mpamvu hakiri imirwano. Ariko bararwana n'uwambaye ikanzu y'inyeshyamba. Icyemezo Kongo yafashe cyo kuzana SADC kidashobora gutanga umuti wihuse kuri bo. Abavuga ari kumvikana. Intambara yabo barimo barwanira mu biro iri mu bituma intambara iri muri Kongo iranirwa kurangira. Ngewe ndi ari nge batumyeho SADC nayiha misiyo ivuga ngo ndashaka umupaka wa Kabuhanga. Yari imirwano ikomeye kuko yatwaye amasaha agera muri atanu, andi ntabwo twabyita udutero shuma. Ko haje za zindi za mbere Ruhingi sagatumaho akazana kwasiteri nka veni tugendamo ngo tujye kureba izaje. Kwasi imodoka zingana kuri ijana zaje, batwoherereza amafoto ntibatubwira ngo tujye kuzireba. Wo kanyagowe n'ukunda abayobozi bacu hano bazi kwifotoza, n'iyo bahaye umuturage ihene imwe batwara abanyamakuru buzuye kwasiteri ngo dufotore ihene imwe n'ikiziriko cyayo. Kandi imodoka bakodesheje abanyamakuru twagiyemo cyangwa n'ibindi biri bukonsomwe n'amatente ari bube seremoni yagura ihene ibihumbi bine. Ukorera ahantu uba wifuza ko umutekano wawe uguma mu ntoki zawe. Ese bigeze baguhangika bakaguha inote za pirate? Ujya wifuza kumenya imibereho wawe no mu gihe udahari? Wigeze utegura ibirori, ubusolarization nziza itanga umuziki utaryana mu matwi? Muri business yawe abakozi batinda kugera ku kazi umusaruro ukabura? Igisubizo ni Kigali Smart Solutions. Tugufitiye imashini zitwa X-ray baggage scanner z'ubwoko butandukanye bukoreshwa mu gusaka ibikapu kugira ngo barebe ko ntawinjiranye ikitemewe mu nyubako. Dufite imashini za walk-through metal detectors z'ubwoko butandukanye zikoreshwa mu gusaka abantu bazinyuramo kugira ngo harebwe ko nta byuma bitemewe umuntu agiye kwinjirana mu nyubako. Hari kandi na za zindi zo mu ntoki zizwi nka handheld metal detector wakoresha mu gusaka umuntu. Tugufitiye imashini zizwi nka money counter machine. Izi mashini zigufasha kubara amafaranga mu buryo bwihuse. Gufite amakamera y'ubwoko burenga ijana zifashishwa mu gucunga umutekano w'ibintu ndetse n'abantu. Izikora ku bipangu, video door phone, iz'abana bato, izihishe hidden camera ndetse na accessories zazo harimo hard disk screen ndetse n'ibindi. Tugufite ibikoresho bitandukanye by'ikoranabuhanga ICT harimo ama routers, D-Link, TP-Link ndetse na telefone n'imigozi ya internet. Dufite imashini zifashishwa muri IBM zitwa POS machines z'ubwoko butandukanye, printer n'impapuro zazo. Tugufitiye projecteur z'ubwoko butandukanye zifashishwa mu nama ntoya zikoreshwa mu rugo. Ibikoresho byo muri Hasto habifasha mu guhamagara abaseriva bwo no kuvuga wireless calling system, n'ibikoreshwa mu mabanki mu kwakira abakiriya aho umukiriya afata nimero atarinze atonda umurongo. Tugufitiye printers z'ubwoko butandukanye zikora amakarita izandika ku bikoresho bitandukanye nko gushyiraho amatariki ku bikoresho n'ibindi. Dukorera mu mujyi neza neza iruhande rwa Gloria Hotel ku muhanda KN 59. Hamagara 0793 19 00 01 cyangwa se dusure kuri www.kigalismartsolutions.com. Reka twigire muri Kongo. Ndabona ibintu byakomeje kwanga. Kwa gatandatu perezida watowe ku majwi 73 n'ibice 34 ku ijana Tshisekedi Felix Antoine iyo nama zina yose yararahiye ubuhango wamaze amasaha menshi ko batangiye gustreaminga around ushize koreho uyu ushize yaragiye yagiye ntabwo ari fenta hari ikintu cyari umuvandimwe yari yambayemo gutya gutyo ukuntu kiramuniga utakimenyereye. Reba bya bintu ntabwo ndamenya amaji zacyo. Reba cya kintu ndaza kukwereka, mfite akavideo kacyo nyine sindamenya amaji zacyo. Nta maji zigira, hari ahantu cyo kirinze niho hibanze ku niho hantu hashobora uhishobora guhita utaha kuruta ku ruhanga hano se ushobora gukubitamo hano ntibyinjire yasawa nyine n'impamo ya muntu ufite uruhanga rumeze nta muntu se petse nkwereke nta musaza ashobora kuba yarapfuye simbizi riba akiri umuzima nta musaza wabonye bajya kubona mu madokumenteri bahita gute murambi ya Gikongoro Nyamagabe ubungubu muri jenoside yakorewe abatutsi barashe wari ufite intuzi hano ntabwo mwibuka yego vuga ati bandashe hano ntabwo wabibonaga
ndayibukire documentaire kwa kundi wenda hano hantu ryaje ryarangije urugendo ryacitse intege hano hano hantu harameneka biroroshye ariko akenshi ashaka kumeneka bikore ku bwongo kubera ko nyine babikora ariko hano direct ko bikorera abakuru b'igihugu ubwo babaza impamvu atariho barinze direct ariko direct hano gutya uhita utaha hari umutima w'umuso zahira anza umene ugitera ubu utera ko rata yagandi kuvuga urumva hano uhita utaha pe nyumvikana hano naha ngaha gutya ubundi no mitsi ya yo na wa muntu twa Rwanda rwohereje Burundi agashaka kwiyahura yaraciye bino Eh, yarari menote? Turekereho gacu. Nta niyo mpamvu nanye mba nabyihoreye. Byabyihuta. Nga. Urumva? Numuhango ari witabire n'abakuru b'ibihugu bagera kuri 18. Ntekereje ko muri Afrika ariko gambere byari bibaye. 18? Akuri bo 18. Ni wowe urumva ko ari wowe waba waritabiriwe cyane muri Afrika cyiba abayobozi abakuru b'ibihugu 18. Ntabwo navuze abaguverinoma. Eh, aba guverinoma batarimo. Navuze abakuru b'ibihugu 18. Gakira gihugu na utitabiri. Oya. Chumi n'umunane. Urona urona tribune. Uziko cyaguheka kumugongo. Tribune yari gutya. Bakuru b'ibihugu. Hari umuhango. Ba mutengushye bari bake. 18 n'abakuru b'ibihugu be. Abataje se bari batabyishimye. Ibyo nzo bishobora gusanga nta butumire bwari buhari. Eh, ubu ngubu. Ihaje hagiye watumye. Nzo batagutumye wabuje gukora iki? Vitasiyo warayibonye. Ntabwo mbizi ariko abaje buri baratumiwe. Harara bakuru b'ibihugu rero batandukanye no muhango bari bavuze ko irahira ari rube saa 5 yego z'amanywa za kinshasa asabwe ari saa 6 za Kigali na Bujumbura ariko Tshisekedi yarahiye hafi mu saa 9 yaje nibwo yarahiye abakuru b'ibihugu baramutegereje ngwema bari Brice Brice ngwema yahageze nka saa 5 n'igice uriya wagomba no kuba yaraharaje so kwambuka kageze se Oya ego ko ni kuri ni muri Gabo. Eh nangiza ngo ni Sasungwe so nta kari mu baje batinze ahubwo ngo sowe ni kwa kundi umuntu abaturi urusengero akaza kirere. Aya naye nagendaga gakiye nabonye burya imyaka ni nk'inkorora. Uvandimwe ya wambara neza kuri mu wa president bambara neza kuri mugabane. Uhagarareza. Ari yo ndi wajeje. Ntawe nabonye. Kire. Umuntu bureye se ntawe negeze mbona pe. Ni mpamo ya mungu ntawe. Umuntu amurwanye ho. Ntawe aruriyo ntawe aruriyo pe. Ari akose bo ntaga kuri manda ntaga ari wa murwanya epfiriya yarariyo bitema amatako yarariyo yarahari yanakiriwe bikomeye numu parite ndibanda tanga raporo y'ibirori nabone narebye yego umuperezida waje nyuma y'umugore wa Tshisekedi ni Lorenzo kumurangora kumugore wa Tshisekedi yaje mbere aza kuri cortege baturutse muhira imodoka urabona Putin ukuntu ajya agenda agiye kurahira wenyine mu muhanda ahantu hose hafunze ibirometero hafi nka 2-3 agera kuri stade azanye n'umukobwa n'umuhungu we hahita haza Lorenzo Tshisekedi akikijwe n'amafarasi hari arahabasa muri komantere numvishe zavuzwe mu rurimi ntazi neza ariko rujya kumera nk'igiportugali bavugaga ko ngaturuka muri Masisi hari farasi yari yanze kugenda yari kugenda gake gake ubona ifarasi hari ukuntu baziyobora pe zikagendera ku murongo ariko hariyo nabonaga yikarakasa ariko birangira nyine yagezeyo yari ari mu modoka imeze nk'ijipe ubona zino modoka bita surambaya izi surambaya ariko ubona ko ni ahantu hari hateguwe cyane stade nini cyane hari harimo 60,000 stade Martyr de Pentecote y Kinshasa muri muhango rero yararahiye ahubwo ikintu cyabaye ni kimwe disikuru abantu bari biteze kari butangaze wenda bitewe n'ibyo yagiye atangaza mu navuga bano biteze se kaza kubabwira avuga ati ngiye ndagiye mu gitondo natowe ndagiye Ti amver Kigali ariko harakantu yanazemo avuga le pays voisin igifaransa ni ikibazo igifaransa ni ikibazo ubona mu cyongereza avuga country ariko uvuze countries bahita bumva ko ari ibihugu byinshi le pays voisin ntabwo nabashije kumva nyine niba byari byo neza buri igifaransa buri utabonye ibintu le pays voisin ntabwo uzumva nyine
Kongo nicyo gihugu gikijwe n'ibihugu byinshi muri Afrika. Angola, Kongo Brazzaville, Centrafrique. Sibyo, Sudan y'Amajyepfo. Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Burundi, Rwanda na Uganda. Ibaye bingahe? Suko nta kindi nibaje ubundi. Ikiyeze. Ako hejuru gato hahandi Kongo isohokera ikora ku nyanja ya Nangora. Ni kabinda nakangora n'ubundi. Kambere yebe neza nkaba ni hari igihugu nibagiwe. Ntacyo. Nuko rero muhango wagenze mu ijambo rye. Ibyo yagiye avuga nyine yiyamamaza. Ibyinshi ntabwo yigeze abivugaho cyane. Wenda ushobora gusanga biri inyuma y'amarido nta wamenya na diplomasi. Hari ibintu tutamenya abaturanyi basanzwe. Buriya. Ariko hari ibintu duca mu maso. Ibiduca mu maso byo biba bihari. N'amakuru y'abamotari nayo bahari. Byanze bikunze nibyo tutamenya tubona ibimenyetso byabyo. Yego, ibimenyetso byo turabibona. Ibimenyetso biraboneka kandi biranagaragara. Abari bateguje kwigaragambya ku munsi wo kurahira. Nta myigaragambya yabaye. Byari ugukanga abaturage, byari ugukanga igihugu. Bibeze nka kwa kuvuga ati ndamukubita ariko hagati yanyu harimo urukuta. Mumunkize ntamwica buriya mu mwandasakiranye. Ariko hagati hari igihe haba harimo umupaka. Hagati harimo amajeye. Yego, harimo amajeye. Yego. Nuko rero umuhango wagenze urarangira, abantu barataha kuko umuhango watinze. Yano utinze nk'ibarura ry'amajwi kuri. Ya sho no gusanga. Cyari uburyo bwo kubwa security no kubereka kare. Eh ariko ariko abatumiye atari mu. Ahantu hari abakuru bibugu bagira ku 18 n'uba security yaho. Protocole yaho. Utsamura urumba ugomba kwanza kureba ariko niba byemera. Nuko nguko. Tukiye muri icyo gihugu rero. Ndaho gatoya. Tumveho gato ku ijambo. Eh katwumveho gato kuri kubyo yavuze biki cyane. N'amasegonda nka 40 ntiba bihagije ubwo nta kibazo. Que peuvent susciter le chômage, la création d'opportunités d'emploi pour les jeunes, les femmes ou encore les personnes vivant avec handicap. L'autonomisation et la promotion des femmes dans notre société, de même que l'inclusion et la protection des personnes les plus vulnérables. Bantu mwese mwifuza kugura ibintu byiza byizewe kandi by'umwimerere bivuye mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa, Turukiya, Ubuhinde ndetse na Dubai. Kuri ubu biroroshye cyane, gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose, yaba kuri Amazon, eBay, Alibaba ndetse n'andi masoko mpuzamahanga yose. Umwihariko wacu nuko wishyura 50% nka avance, andi 50% sigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izo telefone. Urumva atari kugaruka cyane muri byayo n'ibyari biri muri manifesto ye, kuko yabwiraga ko azahanga imirimo. Hari ibintu hano yongeyemo n'akantu ko guteza imbere abagore. Hari ibintu bitandatu yavuze icyo kintu rega bitandatu nibyo yagarukagaho no mu bihe byo kwiyamamaza. Icyo kintu rega cyo guteza imbere abagore akenshi reka nkwereka mu bwizukuri ni intwaro ya politiki ya muri repeye francophone. Muri repeye francophone akenshi reka ndaguha urugero muri Mali. Abagore bize bashobora kuba batajya no kuri 3% by'abagore bahari by'abagore bose. Icyo ni ikibazo, kuko no muri andirimbo ya Faruku Dinyo ni wibuka neza yindi kigabo cy'igisambo. Amafaranga umugore nayo bavuga ko yagavuye yabashije kwibonera ya reka mvuge wenda tuvuge yatoraguye imiragara kuramo udushyimbo ratwigurishije gutya aho gazabona umunyu. Ayo mafaranga ashobora gutabara urugo mu gihe cy'akanda kubera ko bavandimwe kazi bazi ukuntu bayacunga bifite bitandukanye natwe rwose. Twe tuba dufite inshingano nyinshi rwose, uzi guhangana na NBG ugahangana byose ni byinshi abanyeshuri bashaka kujya kwiga muri izo ngingo rero esheshatu harimo guhanga imirimo myinshi by'umwihariko ku bagore n'urubyiruko. Iyo twari tuvuzeho ya mbere harimo kandi kurira umutekano w'abaturage n'ibyabo. Iyi ni ingingo ya kabiri inakomeye cyane. Iyi ngingo kuba inakomeye cyane uje wese arayimize turaje tunayigarukeho cyane mu kanya gatoya. Mu kanya dushobora kuza kuba turi kumwe na Scovia
saa 3 n'iminota 5 niyo niyo mbagezeho ntabwo nayirenza pere oya turi kumwe n'abantu bacu kandi turi ku turi mu byo bashaka nanone ariko babishaka natwe indigingo no gukomeza guteza imbere ubukungu bafite raw materials ariko ntibasanazo je niko nabivuga hari hari ukuntu hari ukuntu gira ariko ushobora gusanga nshaka kubivuga gutyo bakanseka bakambwanga bacu dukeneye iki dukeneye iki buriya gutyo ahubwo bashaka kumbwira ngo ikibazo dufite nuko raw materials zacu zitaduhesha amahoro ku rwego tubishakaho yego ariko ushaka gusanga nta magare y'amashu bafite nta mihanda myiza bafite se kongo nta kintu ushaka kuba twebwe tureba eastern kino gice iki gice ni ikigega cyangwa tureba izi ntare eshanu zitwegere nyine kuri teraho abantu nikumbehe tukagira ngo nubundi n'ubuzima bw'ikinshasa wenda n'ubwo hano kinshasa se hano hano hakurya bashaka gukoresha amafaranga y'amazayirwa reka ngita gutyo nyamakongo mane ariko kinshasa re dollars dollars ziramenye hari nagace gatuyemo n'abantu nta dollars rijya muri nyakatsi yego ko ushobora gusanga ari ahantu hari umuntu wambaye miliyoni y'ibikomo n'ibinini n'ibishenete ikindi kintu yagarutse rero ni ugufasha abaturage kurushaho kubona serivisi z'ibanze no gushimangira imitangire ya serivisi zihabwa abaturage nacyo ni ingingo ikomeye cyane umutekano guteza imbere urubyiruko n'abagore ndiga niyo nkingi nicyo tuneho ngo twavuga tuta abantu bakuru mutanga amafaranga aba urubyiruko n'abagore ni n'uyu yuzikana ko bikomeye akenshi ariko bino nk'ibi bintu bihugu bikunze kubivuga bitewe nuko bavuga ngo umuterankunga ntihashaka kwerekeza amafaranga iyo utabivuzemo umeze nkaho uri kumubwira ngo mubi ubundi kongo ubwayo ubwayo ntabwo yakagombye kuba ari igihugu gikeneye abaterankunga yakagombye kuba ahubwo itera inkunga cyane nk'uko akundi Libya yahoze hari mbere gana nta kintu yari ifite kinshi cyatari nuko yari ifite umuyobozi ubasha kubigeraho neza arabo yasahuye se ntabwo yasahuye none se ntiyakoreshaga resources zabo ariko na Kongo ntiyasahura none se bakoresheje zabo se sanswe ku murongo wa telefone kandi nandi mushaka Scovia Mutesi ndabona namubonye yego waramutse neza Scovia waramutse neza Sam na Shadadi yego turaramutse usanze twambutse amazi magara u Rwanda rufite kwerekeza mu burengera zo niyo magari tugira arandi mufite se nta yandi ariko tugeze ariko mu majyepfo dufite amazi magari y'ikizenga kiri Kabgayi eh Kabgayi hari ikintu cy'ikidendezi cyuhira imiceri yo muri rugera migozi urwandiko neza neza yego narwa rundi rware kuye ntuza akagenda ntasomye ibyarimo aye ntabwo mbese nibyo navugaga rero usanze twambutse twari tugeze muri Kongo Kinshasa turi kuvuga ku ngira ngo muri comment atari ku rwandiko utasomye rwandikiwe nde yabikorino kumujyanye kure ikorino ni kure ikorino ntabwo nshoboye ntabwo ari hafi aha twari dusoje rero ibyirahira rya Kisekedi twerekeje ku wundi mushyitsi wari wamusuye akanitabira mbere yuko tuvuga umushyitsi atwande tuvuga nyirurugo buriya imbyino nyirurugo yateye niyo abashyitsi bikiriza ubundi mu Kinyarwanda wavumba nako bagutumira ahantu se ntiwikirize kubumva se kubikuyemo wari ubivuze ariko babanazengero ikintu cya mbere mu minsi yashe twese twaravugaga ngo dutegereje kumva icyo perezida Kisekedi avuga mwira irarye birasobanuka kagiye kugarura mare amahoro mu karere cyangwa yanzitse intambara yego ni ijambo rye rero avuga ejo bundi arahira nubwo atabisobanuye hari kumuturanye w'indyarya yongeye kugaruka mu gika cy'ijambo rye niyo mpamvu navuga ko igifaransa kigoye kurusha icyongereza harimo yavuze le pays kuvuga le pays nubundi pays mu gifaransa bazandika hariho s inyuma ariko iyo biba biri mu cyongereza byari guhita bisobanuka ni igihugu kimwe ni ibihugu byinshi aho ngaho byaragoranye cyane kubyumva ariko ibihugu bishyirwa mu majwi ni bibiri ariko urumva igifaransa simbizi niba ari ntabwo yasobanuye niba yavuze byinshi cyangwa kimwe ariko mu by'ukuri kugeza ubu ngubu afite abantu babiri yikomye nubwo hari uwo yikoma kurusha abandi yego we kugeza ubu Uganda na Congo ntabwo ari inshuti
ariko sabanza umwe ngira ngo atekereza ko gupfa kundi byatanga amudendezo ya kuko na Uganda yari hagarariwe mu muhango wirahira yego mm ntabwo ari umwizerwa ariko si umwanzi ko mutera yego ariko mu magambo y'abakandida n'abandi bantu bose u Rwanda n'umukuru w'igihugu cyarwo warwo Paul Kagame baravuga ko ikibazo ari perezida Kagame ni umwanzi weruye rero kuba rero yaravuze ngo igihugu ibihugu niba ari igihugu turi bucyite igihugu cyangwa ibihugu ubwo bazi igifaransa baratubwira iyo bavuze kuriya niba baba bavuze kimwe cyangwa bibiri birenze kimwe ariko igihugu cy'umwanzi cyo aracyakivuga yego kinyaryo byaje rero gushimangirwa ko mvugo irasobanura ko agishoje intambara mu by'ukuri intambara iracyahari yego noneho byaje byaje none hari ukuntu natangiye ngewe na Samari twe dukora ikiganiro twenyine kandi tuhari igihe kiragera haba hiroshyemo Shadad ntabwo niroshyemo bakurohamo nayo haba yinjiye Shadad Shadad kwinjira rero ubu none ndimo ndavugira kuri telefone ubwo ngo umwe mucecetse abantu bari badukurikiye muri ikiganiro barumva ajya ariko sijya uri muri studio yego ariko ninjye bumva bivuze iki bivuze ngo perezida Neva perezida w'u Burundi aravuga mu izina neza kandi ntakanakuyeho ubundi uko byagiye bikurikirana nawe niko yabizanye bwa mbere bitangira bijya mbese bitangira tukagira ngo ni umuriro usanzwe tuti ni malariya bikarangira itakiri nayo perezida wa Congo Felix Antoine Tshisekedi w'ubwe yatangiye avuga ko azakora ibishoboka agashyigikira umuntu wese ukuraho ubutegetsi bw'ikigali abibwira nawe urubyiruko icyo gihe abibwira urubyiruko abibwira abajene yego ndetse anavuga ko nta kibazo afitanye n'abanyarwanda nta n'umukomunani ukwiye kugirana ikibazo n'undi n'umuturage wo mu Rwanda ikibazo ni perezida Kagame birenze n'ubutegetsi noneho biha umuntu ntibyaba wenda ngo avuga ati afite politiki mbi akwiye gusimburwa ariko hakwiye kuvaho ubutegetsi kuvuga ngo icyo bivuze ni iki ni ugukuraho perezida Kagame n'ubutegetsi bukavaho kandi agashyigikira uwo ari we wese ibyo abikora mu gihe gito agaragara ari kumwe n'abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda yego uwitwa Gasana niba ntibeshye yego agiye Kinshasa nyuma yaho birakomeza ariko ibyo bibaye nanone perezida Neva tutibagiwe ko Rusesa bagenda bamufasha agi Bujumbura yego asa ntiyaragiye mu ivugabutumwa vuga butunga Rusesa bagira n'umuvuga butunga ajyanye na pasteur pasteur yari intumwa y'Imana yego noneho ubwo ndashaka kugira ngo turebe ibyo bintu birahurirana ugenda uhuza amapata umuntu umwe yakiriye Gasana undi bamuzanye i Kigali yari agiye i Bujumbura none bitangira atangira nawe ubundi bijya gupfa byapfuye umunsi ayobora East Africa yagize ibyago buriya kuba ibi bihe byarajeho East Africa Never se yego cyangwa bigiremo amahirwe ngo kugira ngo uvuga cyumvikane neza bitse gato ibyago yabigiriyemo kubera ko byatumye kugaragara kwe kwihuta yari umuyobozi wasinye wanemeye ko ingabo z'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba zitabara muri Congo mu kanya gato akaba afite amasezerano ye na leta ye ya Tshisekedi ya Congo kukohereza izindi ngabo ibyo bintu biba mu gihe kimwe kandi ari we muyobozi biragoranye yego kuko iyo biba mu gihe atari nawe muyobozi yashoboraga kwanga kohereza ingabo muri East Africa Union Force kubera ko yatanze igihe gutanga umusaada ku Rwanda mu buryo bweruye ariko nanone kuba yoboye East Africa
icyemezo cy'abakuru b'ubugu cyo kohereza ingabo akabongo izanjye ntizijyayo. Byari kuba ari ikibazo. Aho rero nawe yahagiriye ibibazo, burya ibibazo bigira abagabo koko. Bidasize n'abagore. Hanyuma ijambo rye rero kucyo navuga kuri Perezida Tshisekedi nuko intambara y'Uburasirazuba irakomeza. Ntabwo mu ijambo ryo wumvikanye ko iri bucube. Kandi yanakomeje. Nayo ndaza nyigereho. Yego. Hanyuma rero General Neva. Ako pasiteri rwose igihe cyose arantenguha pe. Urumva? Agira ati ngiye gufunga umupaka. Arawufunga. Uracyo ati dufite umubanyi mu. Aramuvuga. Ni mwumvisha umunyamakuru ukuntu yamwanimye yinjira kuri stade. Oh, nibyo navuga. Yego tata we. Urabona ukuntu umustari ukomeye yagiye yinjira ahantu tu. Igikura nkareyo yagiye gukina kuri stade Amahoro ya kera. Kuko ndabakini binjira baje kwitoza baje. Kwa kunda abafana bahagurukira icyarimwe. Niko byari bimeze ikinchasa kwa gatandatu kuri Neva. Ari kubakorera umuti. Yego. Buriya abanyamakuru tugira ibyago bitagira undi pe. Aramwanima byo ntacyo bitwaye niba ariko abibona kandi niko amakuru avuga kandi koko nanjye ndiwe undi buriya munyamakuru. Namwanima kuriyo. Kuko yatanze umusada uyu munsi aracyawutanga yarabafashije gutabara nubwo ubutabazi bwe butigeze bugira icyo bukora. Ariko ubu nabo mu minsi mikeya Sadeke nigira igikorwa ikora bazaba nka kwa kundi kw'inzovu n'urukwavu. Cyageze ku kiraro urumva nyine urukwavu rwasimbutse rwigwira ku mugongo w'inzovu. Uko biri kose inzovu ntishobora kumenya ku rukwavu ruri hino. Irambuka ariko bigeze hakurya bati ikiraro cyo hirya se ko gicitse urukwavu ruti dorere. Njye nayo. Turagishwanyaguje rwose njye n'inzovu. Rero Sadeke nigira imbaraga zikomeye muri iyi ntambara Neva na Tshisekedi bazavuga batere twebwe ishyamba twarazikubise twebwe na Sadeke tuzirengeje imisozi. bashobora no kuvuga Sadeke natwe gutyo cyangwa bakavuga ati Sadeke natwe muradukinisha aho twebwe ntabwo mutuzi inyo ishyamba twarazihitanye twe na Sadeke. Ariko icyo bivuga nonangira ngo niba abantu bumvisha ijambo rya perezida w'u Burundi nyiricyubahiro nk'uko muri terme yabo babivuga yeruye asobanura neza rwose impamvu yo gufunga umupaka n'amakimbirane afitanye na hano n'u Rwanda. Nibyo mvuga ntabwo ikibazo ari rega itabara kugeza ubu noneho niba abantu babyumvise iyi rwari urwitwazo wenda rega itabara na kwa kundi babazaga ngo basanze Adamu na Eva muri Edeni bati ibi ni ibiki mwakoze Adamu ati ni umugore wampaye. Ariko ubundi ikibazo nta nubwo cyari umugore bahaye Adamu ikibazo cyari inzoka yasigaye muri iryo shyamba. Nano ari ikibazo ntabwo cyabaye rega itabara. Yego rega itabara ni ikibazo ku gihugu kuko ari inyeshyamba. Ariko uyu munsi ibibazo biri hagati y'u Rwanda n'u Burundi ntabwo ari rega itabara. Nta nubwo ikibazo ari Neva na Perezida Neva wenda na Perezida Kagame hari ibyo batumvikanye muri politiki ngo basekurane kwa kundi abanyapolitiki bahondana. Oya ikibazo ni support yemeye ku mpamvu y'urukundo ku kiguzi yaba yarahawe ku nyungu za politiki zindi no kumwumva cyangwa kumwubaha kuzamukenera igihe icyo aricyo cyose. Hari impamvu nyinshi zishobora gutuma umunyapolitiki afata ikindi cyemezo gitandukanye n'igisanzwe. Yafashe icyemezo cyo kuba nk'uko Tshisekedi perezida wa Congo ameze bidashingiye mu by'ukuri ku kibazo cya rega itabara. Kubera ko muribuka mbabwira ngo amagambo Perezida Neva yavuze arasa neza na Tshisekedi avuga ngo umwanzi we ni Perezida Kagame minisitiri w'umutekano nawe abisubiramo atyo. Bifite rero icyo bivuze kubera ko hari icyo kibazo
kubera ko hari icyo kibazo ubwo rero abantu bashobora kubyitwararika mu buryo bwabo ariko ntabwo ari igisobanuro cyuko editabara ariyo yateje ikibazo ishobora wenda kuba yarabaye nk'umusemburo cyangwa nuko yumvise muri ino minsi bimaze kugaragara yuko reka nkubwire impamvu birasa neza nubwo urabona leta ya Congo irimo kurega kuvuga ko M23 yabajahaje bashyiraho RDF yego icyo nemera nubwo ibyo bavuga byaba ariko kuri ariko bararwana n'uwambaye ikanzu y'inyeshyamba bakabaye barwanya za nyeshyamba bakazitsinda noneho bazakora amaraporo n'ibindi bakaba bati twatsinze inyeshyamba zari zifite n'igihugu kizishyigikiye yego ariko impamvu baha abaturage yo gutsindwa bavuga ngo ni inyeshyamba n'izina ariko zirwana n'igihugu cy'u Rwanda bisobanuye iki aha mu magambo amwe wavugira ngo leta iremere ko kuba barwanye na RDF bisobanuye ko batsindwa aho batsindwaga ku rugamba nicyo bivuga urumva niba bavuga bati buriya nubwo mubona birirwa bavuga ngo ni MV ntabwo ariyo turarwana na RDF niyo mpamvu ibi byose bitubaho none se bwo yaba ari RDF uri perezida uri ingabo kuki RDF yo utayirasira yo ngo nayo itsindwe bivuga ngo arimo aravuga ati RDF ubwayo ntabwo nayishobora Sadeke itaraza nabwo n'ubundi butumwa yatanze niba koko bavuga ko M23 atari inyeshyamba bakavuga ko ari RDF yinjiye mu izina ry'inyeshyamba nanone iyo ugiye kubisubira inyuma buriya abanyapolitiki bazi kudushuka mu buryo bworoshye ariko usesenguye ukabyitaho birasobanura ko Congo ubwayo itabasha kurasa RDF kuko ndabisobanura ni niba RDF ariyo yambaye M23 none M23 akaba ari mu ishyamba yarwanye bya bice byose ikabifata leta ya Congo muri gihugu irega ikavuga iterega ntiturwane inyeshyamba turwana na RDF ingabo z'u Rwanda zambaye imyambaro y'inyeshyamba ubwo noneho se niba barwana bambaye imyambaro y'inyeshyamba baje bambaye iyabo bikaba ufisho ku Rwanda biguha ububasha bwo kubwira abaturage ko wananiwe kubakura mu birindiro by'abaturage ngo usubirane ubutaka bw'igihugu ntabwo niyo mpamvu hakiri imirwano ni nayo mpamvu bavuze bati ngewe n'inzovu ikiraro turagica rwose ndahise mbyumva ariko ikintu gihari imirwano iraza gukomeza reka wenda bari nayo tujyaho reka tube ariyo tujyaho yego ariko mu mvugo za perezida Tshisekedi na perezida Neba w'u Burundi birasobanura rwose ko imirwano igiye kubura kandi harimo ibintu bibiri rego urimo uravuga ngo imirwano igiye kubura yari ubuye ya oya ukurikije ya mirwano ukuntu imeze ni ugushyushya irimo turi buyite ngo irimo ibitero shuma okay. Niko co basubirayo ngira ngo baraye bakurikira ikiganiro cyacu muri za mpinga z'imisozi njya njyamo ariko noneho hari ubukonje sinkubeshye kubera ko maze no gusaza amagufwa arakocagura ikugezemo hariya noneho ndohereza yo Samu na Benjamin pe ngiye gupfa nkocagurika hari imbeho mu misozi za Kibumba ngira ngo niba turi mugenzi wacu turi bumubone kuri telefone ubu birashoboka yego reka nze mbafashe kumubona ariko icyo nashaka kuvuga ni iki niba hari imirwano y'ubu hariya inyuma iriya hitwa za Karuba bararwana hashize iminsi mike drone irashe koroneli maneko w'inyeshyamba zose yego igikorwa bavuga ngo uruhande rwa leta nabo n'abaterankunga bo n'inzovu rwose nabo ngo bakoze igikorwa gikomeye mu bijyanye n'urugamba gupfa kwica uriya muntu buriya barashe amatwi n'amaso none maneko ngo burya arumva akanareba barashe amatwi n'amaso gusa icyo utakwemeza ni ukumenya niba amaso yarapfuye cyangwa yarahumirije ari bwongera akareba niba hari mu Rwanda abantu bamenye ko ubuvuzi bwacu nyuma yo gusimbura impyiko ubu bageze naho umuntu witabye Imana umuryango rwose ahubwo niba minisante bivuga agiye baze kuza njye kubisinyira nkiriho
awi imboni yawe yijisho ngo hariho buri akora aya maso yacu aba uturahure iyo umuntu amaze gupfa wenda agapfa mu wenda umubiri agapfa ariko ibice by'amaso urimbo nibyo bitangiritse ara uturahure bakuraho kuburyo wa muntu wahumye mbese ura byamenetse paraburize yaramenetse paraburize bafata iyanjye bakayakuraho bakayomeka mu yasamu sama kongera akagenda akareba se cyane iyo bintu biriho birabera mu rwa Gasabo atari muri Repubulika nyuma yo gutangira gusimbura impyiko ubu n'imboni z'amaso batangiye kuzitanga bazikuye ku bitabye Imana turi busimbure n'imitwe ariko buriya niko ubuvuzi butera imbere nyine abantu nibikureho ko bakomeza kwivuza aho bajyaga ariko nanone kubutabona wapfuye ijisho ntibisobanuye guhuma burundu keretse bitewe n'icyahumye wenda kidasimbura rero nashaka kuvuga ngo urasaka ufite kandi ubwo kutabonaho ibiceri bibiri ubundi buhumyi wabwihangane ubwo bwo buba bunakomeye nk'urebye abanyarwanda barimo kuza bava mu bihugu bitandukanye baje mu mushyikirano ko nta n'umwe ndimo kumva nka komande y'imyenda kuko rendi ni rwanda bazajyamo bambaye ibiki bambaye ibinyabazungu kandi hano dufite iby'iwacu ngayo nguko kurasa rero ndimo ndashaka wa musore ariko nashaka kuvuga ngo kurasa Castro koroneri wari inyeshyamba maneko w'inyeshyamba ni ikintu gikomeye ariko nanone ni imirwano naye muventura watubwiye ko bayihaye ubutumwa naribajije se naye agira ngo itumenyeshe ko yabimenye asanga ari akamomo siko ari mesaje cyangwa niko leta niko inyeshyamba zidekarara ko zapfushije komanda ntabwo ndabimenye reka dushake atubwire uko niba imirwano yaramutse aba nkushyize ntuza kugira ngo mube mukomeje nta kibazo urumva rero ubuvuzi butera imbere ariko ibyo byose perezida Tshisekedi ntabwo birangiriye ntabwo bivuze ngo nta kindi azongera kuvuga ashaka kuzabibwira abaturage kuko buriya yaravuze ati nibikira kandi akibahaye wenda hariya afite burahara yaravuze ati kira kandi akibahaye nimunkubitire gusa buriya abashyitsi bashobora kuza iwawe ariko bakaza yego wabonetse yego yego uradeye waramutse neza aramutse neza Sam yego turi kumwe mu kiganiro twibature murakoze cyane yego udatuheruka nimugoroba abantu bakocorana ubwo twagira ngo tumenye bigeze ku ruhe rwego imirwano aho yari iri niho yagumye byari udutero shuma bya bindi barwana ariko ntaho bajya kuko uwo musozi wa Kanyamahoro no mu mabere y'inkumi yewe igihe kingana hafi n'umwaka izo nyeshyamba zimazaho uwo mwaka baharwanira nta usubira inyuma nta n'uwavansa niyo emuventura yabaga yatatsikare ikagira hafi yo kwa mama Oliva irenze ku mboga yarongeraga igasubira mu gasozi ka Kanyamahoro akaba ariho navuga ngo itegerereza imirwano y'ejo yo noneho byagenze bite nibyo ntabwo nk'uko wari ubivuze sinkereza yuko twabyita udutero shuma kuko intambara se cyangwa batangiye gusakirana ejo mu masaha y'isaa cyenda amasasu kakomeje kuba turanga kabuhanga isa nkaho yabaye nkatuza mu masaa mbiri saa moya za nijoro bigaragara yuko yari imirwano ikomeye yakomeje kubera ahangaha nk'uko wari ubivuze ku mboga ndetse n'ibi bice bya cyumba mu izoni irimo hagati aho ngaho hanyuma no ku imisozi ya Kanyamahoro ubona ko yari imirwano ikomeye kuko yatwaye amasaha birumvikana amasaha agera muri atanu ane ntabwo twabyita udutero shuma ahubwo twavuga yuko kwari ugusakirana gukomeye harimo imbunda ziremereye ziremereye n'intoya kuko n'abarwana nyine bamaze kwiyongera ngira ngo Scovia ejo twabaye nk'aho ikomozaho SADC zirimo ingabo z'u Burundi zo zirasanzwe abo bose baje ku ruhande rwa FARDC hanyuma noneho bakaba bakomeje kugenda bahangana
na M23 nayo ubona ko nayo ifite uburyo bugati abo turwana niba bari kongera imbaraga bakongera n'umubare wabo turwana nawo birumvikana of course bari kongera imbaraga zo kugira ngo babashe kuba bakwihagarara no guhangana nabo na imirwano y'ejo yanamaze igihe kirekire byinitezwe yuko ishobora no gukomeza isaha ku yindi hakaba harimo kuruhuka ariko ikigendanye no kurwana bwo barongera basakiranye uko byerekezaga ku ijo bahangaye byerekezaga mu kibuga cya Ventura cyangwa cya Sadec ubundi amakuru dufite nuko iyi misozi ya Kanyamahoro M23 isa nkaho yo ifite igice kinini cyangwa se yakunze kurwanira mu gice cyo hepfo uko tudusoye twa Kanyamahoro udusozi tunini kandi turiho inyeshyamba zitandukanye gusa M23 yo isa nkaho yo kipaga CD yatwo hanyuma FARDC koalisiyo yabo n'abayifashije bo bagaturuka mu gice cya ruguru bisa nkaho bakomeje kugenda barwana ariko amakuru dufite nuko M23 nta gice nubwo ari isa nkaho yari yatatswe yatewe itigeze ikurwa mu birindiro byayo none muri mu mugoroba wejo ikintu cya mbere kiri hano gikomeye mu bahanga mu by'intambara makuru ahari nuko ingabo zo ku butaka zisa nkaho kurwanya izi nyeshyamba M23 byagoranye yaba na SADC yaba na FARDC n'abandi basa nkaho barimo gukoresha intambara y'ikirere indege z'ikoranabuhanga nka drone itafite cyangwa indege zitagira abapilote nk'uko abantu bazita cyangwa se za ndege zacu twamenyereye twongera noneho ngo ntiwaje y'ubundi bwoko icyo nshaka kumaza hari indege zumvikanye ejo cyangwa muri iki gitondo ejo indege yarahageze drone yarahageze ariko ibyo yageze ntabwo ubwo yarasaga ntabwo yigeze kuba irasa nk'uko ubushize yabigenjeje ejo yahageze isa nkaho ifata amafoto ariko ikigendanye no kurasa kuri 23 imirwano yabaye ku munsi w'ejo ntabwo drone yigeze ibasha kurasa kuri 23 ngira ngo rero bikomojeho kuba inyeshyamba nyine ya 23 ari inyeshyamba turwana n'igisirikare cya leta nka FARDC gifite ibikoresho bisa nkaho tekinike nyine kiri gukoresha cyane ni izi ndege z'intambara yaba isako ndetse ni drone zitwarwa nta mupilote urimo ziza zigatera ibisasu ahantu hagambiriwe ariko birumvikana haza ziza hamaze kuba bakusanya amakuru yo kumenya ngo turarasana aha nubwo bisa nkaho byo bisa nkaho FARDC izi drone zirimo kuza ahubwo noneho zo aho kubikora nk'uko zakagombye kuba ziza zitagetinga uwo bahanganye ahubwo ziri no kuza zikajya no mu basivile ngira ngo hari amafoto twabonye zirasa iminka z'abaturage hariya za kicanga ndetse zikaza zikajya no mu basivile zikaza mu giturage aho kutagetinga uwo bahanganye M23 ubwo rero isa nkaho turufu ngira ngo sikomvira biragoranye kubona inyeshyamba zifite drone cyangwa se indege nka ziriya za sako ibyo biragoranye ahubwo bisa nkaho ku rugamba muri ibi bihe igisirikare cya FARDC n'abafatikanyije ariyo turufu bari gusa nkaho bakoresha mu kuba barwana na M23 kuko bo bari gukoresha izi ndege zakorewe mu Burusiya yaba iya sako yaba ni drone CH4 bisa nkaho arizo bari gukoresha cyane kugira ngo babashe kuba bakubita M23 nubwo bari gukora nyine gukora bimumuje bari gukora igisa nkaho ari amakosa ndetse n'ibyaha twafite ibyo mu ntambara aho gutagetinga uwo bahanganye ngo bamusange aho ngaho ku birindiro bye aho ku dusore twa Kanyamahoro ahubwo ugasanga bari kumanuka bakajya no mu baturage bakica inka zabo twarabibonye bakangiza imitungo yabo ndetse n'abasivile bamwe bakabigenderamo ibyo uvuga ntabwo ari ibyo wumva nyeshyamba M23 kubera ko tugira principe ivuga ngo iyi ntambara itangiye ikintu cya mbere gipfa ni ukuri imbere y'uko apfa umuntu ukuri kuba kwapfuye ayo makuru ashobora kuba ashingiye ku nyeshyamba zari zigamije kwerekana ko leta irimo gukora ibyaha nk'uko nawe ubivuze ariko wenda atari ko birimo kugenda irasa ku basirikare cyangwa nyamukino ndashaka kuza kongera gushaka buri ngoma
kumubaza mu gihe izi ndege irimo kurasa n'ibi ngabo zabo zaba zitivanze n'abasivili bityo bigakurura abasivili ibyago byo kwicwa n'indege. Ariko nacyana kibazaho ari kumva uri kurwana ukisha mu basivili usanga aho batakurasa cyangwa se n'uwamenye uko wivanze n'abasivili nabo akabarasamo. Ubwo ntekereza ko ku mpande zombi bose abari bamwe ariko nawe ntibyatubuza kumubaza ibyo. Yego. Reka tugushimire ngaho nizere ko wateye agatebe ukomeze utwumvire nihagira ibyongera gushwanyagura kutubwire. Bafashe umwanya wo gukusanya amakuru ubwo nyuma baraza kuyakoresha icyo bakora. Nibyo turabangaritse rwose ndavuga amatwi kugira ngo twumve ko zongera kuza kuko turi hafi neza cyane ahangaha bumvikana haba rusasu ruto n'ururemere tuhita tubyumva duce tubabwira ahangaha i Kigali. Namuna mujye mubyitaza. Birumvikana. Akoze uko bitaza. Urakoze cyane. Yego. Namwe murakoze. Samu reka dusoze ngira ngo ikiganiro cyacu ariko dusigara twibaza ngo ndasigara nibaza ikibazo n'abadukurikiye baze kukivugaho mu gihe Sadeke itabasha kukubita izi nyeshyamba ngo izohereze imbarara ubwo impamvu mvuze imbarara nuko bari kuri zone y'Ubugande izindi ntizikubite iziri kuri uyu mupaka wa Kabuhanga ngo izohereze Musanze cyangwa Nyabihu iyi Sadeke yabimariye iki Kongo iramutije n'ubundi intambara igakomeza ikaba nk'uko yariri bakaguma barwana batsindwa batsinda bamanuka bati bafashe babakuye Karuba niba ari Karuba abandi nabo mu kanya bati bafashe akandi gace dore ko amazina yahariye nayo ihoresha yandinya kwigendera umusangane yajyaga avuga muri filime yanga no ku mabere y'inkumi ariko habaho nawe uyu nawe amabere y'inkumi yego ariko baba barayise gutyo kubera ukuntu wateye. Yego. Turimo turibaza ari nacyo twibaza muri kuko Sadeke zitandukanye na East Africa itandukanye na Monisco. Sadeke nubwo tuyita Sadeke ariko ne FARDC muri rusange bambaye imyambaro yo kurwana intambara ikura inyeshyamba ku butaka bwa leta. Ese koko irabakuraho niba inabakuraho mu gihe kingana iki? Sadeke ariko ifite manda y'umwaka. Ifite manda y'umwaka. Nicyo ndimo nibaza. Icya kabiri. Gukuraho no gusekiriza. Yego. Of course. Icya kabiri nibaza. Niba ibakuraho. Nibazaga ngo mu gihe kingana iki. Ikindi nanone nkibaza ngo icyo gihe twibaza ngo ni mu gihe kingana iki. Irabasha gutuma abaturage ubuzima bwabo busubira aho bwahoze. Umupaka ntekereza ku kintu cya mbere njyewe ndi ari njye watumyeho Sadeke nayiha misiyo ivuga ngo ndashaka umupaka wa Kabuhanga kuko ni umupaka uhuza igihugu na Congo, ni umupaka ukoreshwa, ni umupaka ufite igisobanuro ku mibereho y'abaturage ba Congo na Goma. Sadeke irabasha kuyibona. Niba ibibona se Generali Makenga n'ingabo ze barasubira Sabyinyo baragwa kuri ubu butaka cyangwa barasubira Mbarara? Ibyo nibaza biraba mu gihe kingana iki? Ubirebye rero umwaka babahaye uzarangira babonye urundi iyi ntambara izaba ikiri hano keretse abantu bicaye muri za ofisi hirya iriya h'ubukonje burimo guca ibintu hino hano muri izi za Afurika abavuga rikumvikana intambara yabo barimo barwanira mu biro iri mu bituma intambara iri muri Kongo iranirwa kurangira cyangwa se kugarura amahoro. Icyemezo Kongo yafashe cyo kuzana Sadeke kidashobora gutanga umuti wihuse kuri bo. Umuti wihuse kuri bo ni intambara itangije kandi urabona iri mu buryo busanzwe buvuguruye kurenza ubwari buhari. Iri mu buryo bw'ikoranabuhanga mu gukoresha indege ariko ni ukwibaza izi nyeshyamba zirimo zirahunga indege zigatakaza ibice FARDC ikabijyamo kuko kuba koroneli yarapfuye nta ntambara yari yabaye y'umurongo ngo habe kurasana kugeza koroneli arashwe. Habaye uburyo bwo kuneka bararasa bashobora kuba banararashe bunagana n'urugero ariko ingabo zikiri masisi ziri hejuru ya Sake. Ahubwo twanavuga ko bashobora kuba Mventurita ako kantu itaragatekereje ikaba yarahinduye uburyo nayo bwo guhunga ibyo bitero no kugaragaza aho idashobora gufatirwa.
ibyo byose nibyo abantu bagomba kureba kuko nawe mu Ventura tubwiye ko igomba guhora ntabwo irahora cyangwa yarahoye byararangiye ntitwabimenye ibintu byo guhora ntabwo bikunda kumenyekana noneze ko yabitumenyeshaga bashobora kubamenyesha ariko kugira ngo bababwire bati twahoye wenda bazahora mu bundi buryo ariko niba bananiwe guhora ntabwo nabihamye igiye ntikiragenda ngaye nguko ibyo rero byose ni imbiraho ariko tubwira abantu ko tubararikira kuri iki biganiro byacu ejo mu Rwanda haratangira inama y'igihugu y'umushyikirano ya 19 ikaba inama y'umushyikirano ya nyuma muri manda y'imyaka 7 imyanzuro izafatirwa muri iyi nama izongera gusomwa umwaka utaha muri manda ya mbere ku myaka 5 ku mukuru w'igihugu zaba watowe bivuze ngo rero ni inama ikwiye gutegwa amatwi abaturage bose aho bari hirya no hino ku isi b'abanyarwanda ndetse no mu Rwanda bakoresha uburyo bwose hari abazadukurikira kuri mamu rwa Gasabo kuri za Twitter ahantu hose hashoboka tuzakora ishoboka mu ntege nke zacu cyangwa nyinshi uko tugenda uko imbaraga zacu zingana ariko dukora ishoboka ngo mubone amakuru ku gihe kandi yuzuye tuzaba turi mu nama izabera ejo ikindi nuko abantu baduha ibitekerezo uyu munsi navuze ngo uyu munsi tuwugire ibiganiro bivuga ku nama y'igihugu y'umushyikirano ni ibiki byagombaga gukorwa ariko sana ufite akantu nshaka gushaka amakuru mu kanya ziriya bisi bavuze ngo ijana zaje urete uwinkubita mu kanwa ziriya bisi ijana bavuze ngo zaje reka tubivuge buhoro wenda nyakubahwa Kimiga sore Mame ya mushya atabyumva kuko ziri mu mujyi we ko haje za zindi za mbere ruhingi se agatumaho akazana kwa steri nka veni tugendamo ngo tujye kureba izaje kwasi imodoka zingana kuri ijana zaje batwoherereza amafoto ntibatubwira ngo tujye kuzireba wo kanya ngo n'ukuntu abayobozi bacu hano bazi kwifotoza n'iyo bahaye umuturage ihene imwe batwara abanyamakuru wuzuye kwa steri ngo dufotore ihene imwe n'ikiziriko cyayo kandi imodoka bakodesheje abanyamakuru twagiyemo cyangwa n'ibindi biri bukonsomwe n'amatente ari bube seremoni yagura ihene 400,000 Inyibutsi imodoka za Kicukiro. Zaje nijoro turyamye. Zaje turyamye. Haje bisi zingana kuri ijana. Samweri. Nyakuba wajimiza sore. Babivugira kuri radio no kuri Twitter. Gusanga meya mushya imikorere cyangwa adakunda amafoto nimba beshye mfushombere mu mwena w'Rwanda Revenue umunsi uzi ngo asigaye ingahe mu nsore ni mike cyane ni ifuti ariko tugomba kumenya ubundi iyi nkunda ashaka kuza kuyibashakira nge se naba nabonye izisanzwe zigenda abahu nta zibonye uretse gato mubwire ari igihe Kongo n'u Rwanda n'ibindi icyo gihe bye bitari bimeze neza intambara yari iteye noneho igifaru cya mbere gituruka i Rusizi ikindi gituruka mu majyepfo hirya iriya ntibuka ikindi gica Ngororero ikindi gituruka Byumba gituruka Cyanika gituruka Gabiro Nasho Bugesera Kigali zose zihurira ishyorongi ho gacwawe izamuka ba isi yose bati karabaye intambara rose Obama arahamagara wari bani kimuna hamagara Kigali vumbi gatumuka arababwira ati ntabwo nkunda kari agasuzuguro kanjye kukosora ibintu bati wowe kabyarawe n'iki bifaru twabifotoreye ishyorongi iyo nkuru abantu bari bahari bo hambere barayibuka ese nyine mfite ikibazo mperuka bizamuka bigaruka niba duhamagaye ubaye uraza abantu mubaye kimwe ubaye kimwe n'aba bacuruzi bo mu nganda za nganda zenga ibi beverage bisenge byo mu bitoki ngo buryo ngo baje kugeraho barabasura guhera kuri 29 z'ukwa 11 kugeza ku ya mbere z'ukwa 12 umwaka ushize ariko ntibaramenye icyavuyemo ngo bari ku mureko w'umushyikirano Trevora Bremo rero noneho aya mafoto turayarya isi yose irahaguruka buri muntu wese uziranye na Kigali inshuti umuvandimwe barahamagara bati nyakugira Imana
ibintu byose ubikore havuyemo ibyo turebe icyorongi birenga. Twose turatakambye ivumbi rigira rite agashuru karahagarara ubwo ibifaru bimwe bikatira mu bigo biraho hafi ibindi nyango byagarutse twaryane. Iyo yari tekinike rero ure iri muri tekinike yo kubwira bene gihugu n'isi yose ati noneho kanze karabaye bitandukanye nuko ushobora no kugenda n'ijoro bugacya tubona imisozi n'ibibaya byose byaka utamenye wagendeye none izi modoka bafashe za zini 60 bano bantu ntabwo ari abatwa imwe gaturuka Kicukiro Nyanza yikoza Nyabugogo indi gaturuka Iremera ikabuga Kibagabaga Nyabugogo Nyacyonga Zazindiro n'ahandi n'ahandi hose twari tubona zicamo tukavuga tuti imodoka zabaye ni mama ya Mungu Jimiga ni muduhe video ya PR wiwanyu yagiye kuzifataho mwazibonye ijana ziparitse ijana aka ibi bintu baje kubigerera gatebe imodoka ijana mu mihanda tuzi ya Kigali wa Mugani ibi bintu abashoferi inshuti zanjye bo ku mihanda tubana hano ku ibarabara ntihagira banyandikira ngo bati twebwe turi mu barazipaki uzi ko iz'ubushasi n'ababwiye ngo zigeze kahama sinabyoherejwe n'abashoferi ariko turaparitse hano turimo turarya akantu k'akawunga mu kanya ziraba zigeze ibusumo izi bisi zaje ariko ko nta muntu tuziranye ku kibuga wenda zaje na Rwanda ibintu muze kubitera agatebe muze kubitera agatebe mureke dusoze pe aya makuru yanciye muri bumwe ariko ngiye kuyashakanya ko minisitiri bizageraho n'ababwiye uko bimeze yego yaba iyo nabonye imwe se yikubyemo kangahe bahu nawe utangiye kubyica rore byoroshye sa ibintu bishyira ku rwego ruhenze kumwirirwe yego wirirwe neza samwe ngiye ndasoje umunsi mwiza sada umunsi mwiza yego